Ikaze nanone kuri YouTube channel yacu. Uyu munsi tugiye kuganira ku ndwara izwi nk'icyo mu nda igaragara ku bana bakivuka. Turebere hamwe ese ibaho, ese iterwa n'iki, ese umwana wawe yayigize wayivura ute, hari umuti se waba uyivura ugakira ari uwo kwa muganga se cyangwa iyo mu Kinyarwanda. Ibyo nibyo tugiye kuganira hamwe, muri kumwe na Dr. Gasangwa Patrick. Mbakangurira gukomeza gukora subscribe kuri YouTube channel yacu kugira ngo n'izindi video tuzajya dushyiraho mujye muzibona ku gihe. Indwara rero y'icyo mu nda, akenshi bavuze icyo mu nda abantu benshi ntibabyumva, cyane cyane abagore bakiri bato usanga bibangaje cyane iyo umwana yarwaye icyo mu nda. Hari n'abumva icyo mu nda bakaba bakeka ko ari nk'ikiyoka cyangwa se igisimba kiri mu nda y'umwana, aho kenshi usanga abantu bakuru babwiriza abagore bakiri bato kubaha imiti ya Kinyarwanda rimwe na rimwe bakanayibahirira, bakabahatira kuyibaha ngo kugira ngo bavure umwana icyo mu nda. Rero icyo mu nda gikunze kugaragara ku bana bavutse nibuza batararenza amezi hagati ya 3 n'8. Nyuma y'ibyumweru bibiri umwana avutse kugeza ku mezi 3 4 ashobora kugaragaza indwara y'icyo mu nda irangwa no kurira bya hato na hato, cyane cyane bikaba nijoro cyane mu gicuku. Nibwo akenshi abana bakunze kurira cyane bafite indwara y'icyo mu nda. Indwara y'icyo mu nda iva nyine nk'uko twavuze ku ruhinja rukivuka kugera ku mezi 3 aribwa mu nda cyane, rimwe na rimwe akananirwa no gusinzira, akenshi ntibanasinzira pe. Icyo mu nda rero dusanga ko ari urwungano ngogozi bw'umwana, akenshi iyo akivuka rero rutaramenyera birumvikana amashereka ya nyina, hanyuma rero mu gihe urimo gukora bigatuma amara yikanye cyane, bityo bikaba byababaza umwana maze abatabizi akavuga ngo ni icyo mu nda. Rero icyo mu nda bivuze iki? Ni amara y'umwana aba yikanye, ibyo bita mu ndimi z'amahanga peristalsis. Rero ni ibintu biri normali bibaho kandi bikaba ku bana nubwo atari bose, ariko ubushakashatsi bwagaragaje ko bikunda kuba ku bana b'igitsina gabo kongo kuruta abakobwa. Mu bahungu igitsina gabo icyo mu nda kibabaho cyane kandi kikaba cyanateza ibibazo cyane, bakareremba cyane cyane niba bita kuremba cyane, kikabangamira ababyeyi cyane. Rero icyo mu nda iyo cyabayeho nuko biba byagenze, ni ya mara y'umwana aba akora ibyo bita peristalsis cyangwa se yikanya ino, bityo umwana rero kubera bisa nk'ububabare umwana akarira. Nuko rero icyo mu nda biba bimeze, cyane ko ikindi mwana iyo avukivuka nta kindi kintu kiba cyakageze mu nda ye uretse bya bindi yavukiyemo bita amniotic fluid cyangwa se muri ya mazi yavukiyemo yari ari muri nyabyeyi yahoraga akinamo. Se iyo atangiye konka rero amaze kuvuka, uko amashuri akagenda agira mu nda yamara kwa kwikwanya kwamara cyangwa se mu kwizingura kwayo, hari igihe anasigaramo umwuka, none wa mwuka ugatuma bwa bwo nk'umwana butekereza ko mu nda huzuye, nuko akaba ari kurwaye induga ariyo ishobora gutuma yumva aribwa, ndetse biranavuga rimwe na rimwe ukumva amara aravuze iyo mwuka urimo kuva mu bimwe. Ku bantu bakuru twibeshya ngo ni inzoka ziri kuvuga, biriya bya peristalsis ziriho abana birabarya. Uko kuribwa rero nuko tubona ushobora kubona mu maso y'umwana agaragaza uburibwe ari kumva, ubwo umwana akaba yari. Ibyo rero nibyo twita icyo mu nda. Rero twabonye hamwe ko kigaragara ku bana hagati y'amezi akivuka batarenze amezi 3. Rero icyo mu nda iyo cyabaye akenshi iyo tugiye iyo ababyeyi baje kwa muganga bavuga ngo abana barwaye icyo mu nda, akenshi icyo tugiye bumva kumenya mbere ni ukwihangana tukamenya kubana nacyo, kuko icyo mu nda kibaho kandi nta n'umuti akenshi twavuga ngo uhari ugikiza. Kiba kigomba kubaho, iyo cyaje ababyeyi
tukacyihanganira nta kundi twabigenza, tugategereza uko tuzabye bizarangira, cya gihe cyageze twemeranyije ko kigenda hagati y'amezi atatu n'ane iyo umwana yagize icyo gihe. So ni igihe rero gituma gutegereza nibyo by'ibanze, umubyeyi akumva ko ari ibintu bibaho akabana nabyo akihangana, umwana ukagerageza kumuhoza igihe arira iyo bishoboka ukoresheje uburyo bushoboka. So iyo rero byabaye umwana nini bimenyetso agaragaza ni ukurira akarira bikandi rimwe nimwe byagaragara mu maso, ikindi kandi abarira nta mpamvu ifatika bimute. Akenshi ntabwo barira kubera inzara, ahubwo barira nyine kubera mu nda. Ikindi akenshi ubona hari time iri specific cyangwa se igihe kiba cyihariye abakunda kurira. Akenshi abakunda kurira nijoro cyane, ndetse ukaba wabona mu maso byahindutse, ndetse yanarira ukabona mu nda harirega cyane, akaba yahina amaguru agafunga ibipfunsi. Ibyo byose ni ibimenyetso by'icyo mu nda ku mwana. Ariko rimwe na rimwe rigeze abona iyo bimaje kuba umwana akituma cyangwa se agasura, hajya ubona wenda ibimenyetso bigabanyutse byenda twabonyaga kureba bikaba biragabanyutseho gato. Akenshi rero kuba yituma asura akenshi ni ukubera wa mwuka winjira mu nda kubera yarize cyane, ndetse kandi nabyo bishobora gutuma inda igaragara nk'ibyimbye. Akenshi rero saba ni ngombwa guhita umuntu areba muganga nimba umwana agaragaje ibimenyetso by'icyo mu nda cyangwa se kurira cyane cyangwa bigaragara nijoro ariko nta mpamvu ifatika ibite. Ariko kubera ko gusa nicyo tugomba kwitwararika, hari igihe umwana arira kubera uburwayi runaka afite ku budasobanutse. Dore igihe umwana arira cyane ukabona ntuzi icyaba kibitera bitandukanye na byimenyetso by'icyo mu nda, umwana arira yanze konka, umwana arira afite n'umuriro, icyo gihe ni byiza ko wajya kureba muganga. So aho uzagera hose uzasanga nta kintu gihari wavuga ngo gitera icyo mu nda, bivuga ngo nta kigitera kiri. Hari ibintu byinshi abantu bagiye bagaragaza ko bitera, ariko nta kiremezwa ijana ku ijana, ubwo n'abashakashatsi bagiye babigaragaza. Because kubera ko akenshi usanga kiza mu kwezi kwa mbere k'umwana. Gusa benshi bavuga ko ni ukubera urungano ngogozi bw'umwana ruba rutarakura neza, ikindi akavuga ngo ni ukutamenyera ibiryo cyangwa se ya mata tuba tumuha cyangwa se ya mashereka. Ibyo urumva ko ntago biremezwa ijana ku ijana. So bavuga ko byongera ibyago byinshi byo kugira icyo mu nda ku bana. Abashakashatsi bagaragaje ko ku mwana ari umuhungu ko rena yavuze haruguru byongera ibyo byago, ku mwana yaravutse ida igihe kitageze nabyo bishobora kongera ibyago. Ikindi ku bana wenda bahabwa infant formula ya mata yagenewe abana bishobora nabyo kongera, ariko nta kirabyo bimeze ijana ku ijana. Gusa icyo tubona cyane nkatwe abaganga tubikoramo, tubona ko abana bafite b'abahungu ari bo bakunze kubabara cyane cyangwa se kurira cyane. Ingaruka zo kugira icyo mu nda nta kindi bitera cyane ku mwana, kuko igihe kigeze y'amezi atatu kiragenda bigashira kurira. Gusa ku mubyeyi byongera byendi kwiheba cyangwa se agenda gakabije postpartum depression, bivuga ngo kwa kundi umubyeyi akiheba cyane, numva umubyeyi akimara kubyara atarakira ibisebe nimba baramwongere cyangwa se baramukoreye cesariyene yagira mu rugo akabona umwana nawe amuteye stress ararira cyane. Icyo gihe bishobora kongera kagahinda gakabije cyangwa se kuri depression ku mubyeyi. Niyo mpamvu ari byiza ko n'ababyeyi b'abapapa bafasha abamama kwita ku mwana mu gihe arira cyane kubera icyo mu nda. Ikindi ushobora guhagarika konsa hakiri kare bitari ngombwa, cyangwa se umuntu akayakumva ko ntacyo abasha gufasha umwana we kubera umwana ahora arira akageza kumuhoza bikanga. Ndetse no kuba ababyeyi badasinzira nabyo urumva ni ikibazo, umwana ararira ijoro ryose ntabwo umubyeyi abasha gusinzira, ibyo byongera postpartum depression. Ikindi complication ishobora kubaho cyane cyangwa se ingaruka zishobora kubaho,
hari ibyo bita ubandi iyo umuntu ahoza umwana, hari igihe abantu bakunda guhoza umwana amuzunguza, ari byo bita shaken baby syndrome. Rero kuzunguza umwana cyane buriya urimo kumuhoza si byiza, kuko bishobora kwangiza ubwonko bwe ndetse akaba yanapfa. Akenshi rero iyo umwana arira uzi ko ari icyo mu nda, kumuhoza ni byiza, ariko nanone kumuzunguza umushekinga, ibyo twita kuzunguza cyangwa se, bishobora kugira ikibazo ku bwonko bwe. Urumva ubwonko bwe, ubwonko ni nk'ikintu kiba kiri nk'uko wafata amazi ukayashyira mu gikombe kituzuye, rero nuzunguza ayo mazi azizunguza. Rero nimba uzunguza umwana wa mutwe wo kwizunguza n'ubwonko buzizunguza, bube bwamutera iyo sindrome cyangwa se ubwo burwayi bushobora no kuviramo abana urupfu. Rero icyo mu nda iyo umubyeyi aje kwa muganga, ibyo byose yaje biba byakomeye, biba byarenze urugero. Hari imiti yo kwa muganga ishobora gutangwa, ishobora gufasha ababyeyi kucyoroshya. Hari nk'umenyereye cyane bita gripota, ariko icyo navuga ino miti hari abawukoresha bigakunda, hari n'abawukoresha bikanga. Rero si ngombwa ko uha umwana kereka iyo ubona byakaze. Hari n'indi babyeyi muzajya muza kwa muganga, abaganga bakurikirana abana bashobora kubaha, cyangwa se ukajya muri farumasi kwegere nabo, hari aho babasha kuguha. Ariko imiti nujya ufata ntukabye wizera ko ijana ku ijana uramukiza, kuko ikibikiza cy'ibanze ni ukumenyera ukabasha kubana nabyo, ukumva ko bigomba kubaho ku mwana wawe cya gihe cy'amezi atatu cyangwa ane yayujuje, bizagenda bishire umwana atuze. Rero mumenye ko indwara y'icyo mu nda ntabwo ari uburwayi, ahubwo ni ibintu biri normal ku mwana. Iyo byabaye nubwo hari abana batakigira, bigomba kubaho ukamubyeyi akabyakira, akagerageza guhoza umwana mu buryo bwose bushoboka, ariko atamuzunguza, kuko twabonye haruguru ko kumuzunguza bishobora guteza umwana ikibazo. Ikindi kandi imiti ya Kinyarwanda ku cyo mu nda akenshi ntabwo bushakashatsi bwerekana ko ari icyo ifasha, ku buryo kuyiha abana bishobora no kubongerera izindi ngaruka, cyane cyane ko hari ibyatsi baba bahiye, cyangwa se usanga bamwe bahitamo kubaha ibyo kurya runaka kandi umwana ataragira igihe cyo kurya. Ubundi tuzi ko umwana arya ku mezi atandatu, ahubwo atangiye gufasha imfashabere, ugasanga bamuha ibyo kurya runaka, ari imbuto, ari ibyo kunywa. Rero si byiza kubikoresha. Murakoze cyane, nari kumwe na Dr. Gasangwa Patrick, mbakangurira gukomeza gukora subscribe kuri YouTube channel yacu, kugira ngo n'izindi video tuzashyiraho ubutaha muzajye muzibona ku gihe. Murakoze cyane, mukomeze kugira ubuzima bwiza, abana banyu mubarinda neza, mubitaho cyane. Murakoze cyane.